Isa ema akantu noneho ntagakira. Wabaye? Aka none kuba mfite telefone iciriritse sha, wazaguze telefone nzima none. Telefone nzima se? Telefone yawe irapfuye? Yawe mama ni Iyanjye? Ari akamabwa. Yewe samuwe, ko nshonje. Wambwe nkagutekera. Ndose ntekera. Kimwe nibyo nagutekera ngo ntabwo wabirya. Sha, cyakora saa kugira ngo ndye ibiryo watetse nakwicwa n'inzara, ni ukuri. Ariko njye buriya nagutekera igikoma kivanze n'intuza isukari. Kibaho? Kirimo isukari se? Kiba kirimo isukari nyine igikoma. Igikoma. Uremera, igikoma nagiteka neza. Ahubwo mbere nanashaka kubwira. Nakoze ibara byatanje. Gute? Nyine hano umubebe kwa turi gukundana muri iyi minsi, wambwiye ngo nshake umukobwa dukundana. Rero nyine naragize gutya ntereta umukobwa, wumvishe mbere noneho ntereta umukobwa. None se utereta ukora ibara birahurira he? Nyine nibyo ngiye kukubwira nyine, bara Mbwira. nakoze. Nanjye rega mba amatsiko. Nagiye ntereta umukobwa. Yewe, ndamwemeza byadahanje, urabizi akarimi kanjye. Ndamubwira ati ndagukunda, uri mwiza, ibintu, ariko ntabwo turahura. Ntabwo murahura? Kuri None se telefone. ukaba wamuterese gute? Mwahure he? Nimero ye wayikuye he? Kari nshaka kumenya. Iyi nimero ye nayikuye, naragenda njyaga mubona agenda. None yatse umujama ahantu najyaga ajya kugurira amata, arayimpereza. Umwana amuteta byadanje, ariko none Yemeye ndamubeshya. se? Mva nyine, naramubwiye ngo ni minisitiri w'uburezi. Ariko Mana yanjye! Ngo ngurinde? Minisitiri w'uburezi nyine sinagombaga nyine kumwemeza. Banza wirebe do. Ubu se minisitiri ufite ibisatsi bimeze gutya ni minisitiri wa Nyine ibyo nibyo nshaka Cyakoze abana b'abakobwa ibyo nibyo baranakoze. nshaka kumfasha. Gute? Nyine umva ku ngende numva. Uretse ndagufasha gute? Wajya ureka kwisimbukuruza, ugukunda azagukunda ukuri, agukundira uwo ari we, pana kuvuga ngo uri minisitiri cyangwa ibintu runaka. Nyine nashaka kumfasha. Wavuze. Erega icyo si cyo kibazo. Ikibazo ni Niyo ikibazo kirimo ni ukuntu yambwiye ngo umufashe ngo nka minisitiri ngo w'uburezi, none namubwiye ko namwemewe no kugira ngo ni ibintu bisanzwe. None yambwiye ngo nka minisitiri w'uburezi ngo namudiringiye ngo diru ngo akajya akigira kwiga hanze, ko yari afite inzozi zo kwiga hanze. None ukaba ushaka iki? None byancanze nyine, ndi kwibaza ndabigenza gute, kubera ko namwemeyeho kandi iryo deal mu minisitiri ntabwo yamunanira. None se ko nshimye ko wamubwiye kuri minisitiri, nawe ko ari umukobwa w'ikigoryi, yagiye kwemera ko ndakora iki uwo mukobwa? Zagira se? Yagira iki? Itegeko bikihajya. Reka nkubwire mwana wanjye, urabizi ko ngukunda kandi buri munsi mpora nkugira inama nziza. Ntabwo umukobwa azagukundira ibyo nkora se. Ibyo ukora. Umukobwa mwiza uzagukunda ntuzagukundira uko uri. Hano se ubwo nari Ntabwo azagukunda ngo uri minisitiri, ntabwo azagukunda ngo uri runaka, uri umwana wa runaka. We mwibwira uko uri, akwemera uko uri, pana kuvuga ngo urajya kukumubwira ngo uri minisitiri. Uri minisitiri wa hehe utazi no Ko narize aho no Ko wize kansuzuguro. bikumariye iki? Aho no kansuzuguro, narize me. Bikumariye iki? Bikumariye iki? Mama, zo mu vugi bw'icyongereza. Ndi kumuteta mu cyongereza, ahita avuga ati kabisa. Cya cyongereza cyawe. Ni minisitiri w'uburezi. Cya kindi kidashobora no kujya kwihahira hanze y'igihugu. Nawe rero. Ko nzi ko uzi ururimi rumwe nk'ihene. Ako kantu mbasizemo ntabwo ariko ari keza. Nyamara rero wakwikanyije ubushobozi. Reka uriya ni umukobwa ngewe nakunda ngewe. Mbese icyo afite si icyo abandi bafite? Aya njye nkeneye umwana Afite umuco, afite buri kimwe. Yakabye muco. Umukobwa ntuzi n'ibyo akora. Umva, banza umumenye. Numara kumumenya, ikintu cya mbere kwanza, nanjye ndihuza, uzabanze umusabe guhura. Nimumara guhura, umwibwire uko uri. Sinahita nyanga. Nta- Ntaribi. Niwe mukobwa se Mba wavutse mu gihugu wenyine? Nk'amezi nk'ibihumbi 100, nako nka 200, njye gushaka icyangwe nzagenda neza neza, mbere ntazagusebye. Nta mafaranga mfite yo gupfa ubusa. Kandi meri ni Njyewe kandi ubu urabona kubera ko nabona amafaranga yo kubera gupfa ko ubusa. Kubera ko mbikwibye ngo nakwibye, sawa. Ushaka umukobwa muhwanyije ubushobozi, pana kujya gushaka ngo wamubwiye ngo uri minisitiri, n'icyo gikobwa nacyo ni igishwi. Ariko meri sha ntarebe, ariko ntari arimba mu buryo sha se meri ari kuyamukuraho sha. Meri amafaranga arayakunda nka minisitiri sha, narakabije sha, ariko ntarebe.